akakavuga ku mwari mubi atahwiriye ngo ni umukunzi wanjye nimba nabambuye ko bidasanzwe aba ni ibineza neza bimuzuye mu maso ugize isa neza iyo kuba baramufunze mama wawe utavuga ati raka ko ndabe ko ubwo niko byagenze njye ntabwo nayimenye ntabwo wabimenye ariko nyine ntabwo bishimishije cyane ariko nyine ni byiza urumva ariko ndumva uwo papa wakora iki yibuze wenda y'ubu nacuruza n'ibira n'intuza n'agataro ariko kuba ucuruza amafuri umukire ifi uyigurisha ngo kwica ibimenyetso birari yuko wanwaye wese no kubivuga biranongera kuko mbivuga nkomeje niwe mburaho gatoya bikaducanga mu midugudu y'iwacu barabizi ko ari indangamuntu yanjye niyo waba mumarire njye ngo mumarira unarize mushaka mumarire njye ngo imitima yose irabizi isi yanjye yose yuzuye wowe gusa byiza yesu we ayeri we ngwino urebe impano yawe noneho uragiye urayitobatobye uyigize ibyondo ugera uyizamure twuke basi yikosore Hello guys, nitwa Papa Gikomango mu Muyahudi Official na Mwenye Made in Rwanda Miss Ubushinwa Papa Kibwa. Iyi ni Must TV Troy bageza ibiganiro bigiye bitandukanye. Nitwe twenyere dufite ubushobozi bwo kuba twakingura marido mukabasha kwibonera ibintu byiza kandi bigiye bitandukanye. Kuri kamera zacu rero muri kubona umukobwa ariko rwose ndabihera. Ndavuga gufite mu maso hato. Ndavuga Yego. Turakwakiriye bakwita gute? Murakoze nitwa Dushimana Jeannette kavukire yanjye ni inyamasheke rero ese heri ibisheke ubundi kuki bahise inyamasheke birenze bya danje nanjye nigeze kumva umuntu avuga urumva ngo inyamasheke ngo ni ukuba wariye inyama n'igisheke ngo nibyo bita inyamasheke abi igisheke cyane yego n'ubwa mbere ugiye kuri kamera cyane ko witunze cyane se niko sanzwe yego utubwiye ko witwa gute harya Dushimana Jeannette Jene ati mfite gye impano yo kuririmba dusangize sha mbere yuko tuniganira banza babyita harya iyo umuntu bamubwenganyweho gakeya oya wapi abanze acururuke ho gake yari bari acurure aye acurure ducuruze ho gake abanyarwanda murabizi ko rero ntigirira ikinyarwanda nk'icyo mu muhanga nako se mu muhanda bije gute kandi mwana nuko undi imbere ibi ni by'abanyarwanda bajye bikundira cyane yego ngaho none ubanze tubonjeho dusogongeze twumve ungera ijwi ariko kurira kuvuga nkaho ibiryo byanze kumanuka shiri mumu uvuge wirekure nk'umuhanzi umuhanzi arirekura aho iyisi igeze biragoye kubona ngo wakwizera uri wese asigaye ahurura yishira umeze uvugisha ukuri cyangwa uvuga ibinyoma ikibazo kinutse mperutegura n'umukobwa w'inshuti yanjye magara anyangisha uwo nikongera aramuvugavuga aramumanuka kuko avuga ko ari mubi atamwiriye ngo ni umukunzi wanjye nimba nabambuye
yavuze yugumye ukiririmbira ko nabona kuri kubizamo neza wowe se ntandirimbo zawe ugira cya ntazo urazigira nta nizo se wigeze wandika byibuze narazanditse watubonjeho se na se gatoya cyane batayiba wa mugani wowe sinakubabarira kuko wambabarije umutima keshi wowe sinakubabaje kuko njyewe nkunda ni wowe gusa babarira kuko ndagukunda babarira kuko ndagushaka niyo ngiyo akubabarire ndamukunda mbabarire ndamushaka noneho nta sherufi wakijya ndetse kameramani uri kumubona turabivuga nawe yego yego watubwiye ngo uri uw'inyamasheke inyamasheke se kuki utakoreye imiziki nifuje nyine kuza gukorana nabi Kigali kubera iki wageze i Kigali ryari nageze i Kigali ryari nageze i Kigali 2015 uziko wasaziye mwaka hafi imyaka 9 narahavuye none nsubira mu cyaro ngaruka 2020 ubundi se wajuje kugira iki naje kwa mukuru wanjye kuko mama yari akimara gupfa tutatwimuka nyine bahita batuzamura tuza kwa mukuru wanjye nicyo cyatumye rumva inyamasheke nyine nza muri Kigali kuko nta famiye dusigaranye nta famiye dusigaranye inyamasheke mbese habaga yo mama wanyu gusa nyine abavandimwe banjye bose ujya abavandimwe bangahe tuvukana turi abana umunani muvuka mvuka muri abantu umunani papa wawe se papa wanjye wariho afite undi mugore nyamasheke mbese ubwo urumva kandi ugira indimi nyinshi urambwira ngo nta muvandimwe ufite inyamasheke kandi ariho papa wawe yibera neza papa wawe wowe ntabwo umwemera ndamwemera neza kuki utari uri kumubara kuki se utagiye no kuba wenda no kwa papa wawe cyane uko yabataye arabababaje ntabwo abandi bana ntabwo duhuje nyine ababyeyi njye mfite papa wanjye papa afite undi mugore ntabwo rero se yari gukunda nyine ngo njye kubana nawe kubera iki se kandi ari papa wawe madamu we yarabyanze abyangira iki se yanga umwana wa papa wawe kweri none se iyo byibuze papa wawe agukodeshereza aho ngaho nyine muri karitsiye nyamasheke akaba yenda yanagwa n'akazi ukahakorera si habaye imirimo myinshi se imirimo myinshi ibayeho nyine habaye n'ibibazo cyane reka duhera ahangaha urumva abanyarwanda iyo tubabwiye wenda nk'ibi bintu bahita bifuza no kuba babimenya bakumva n'ikiri gutuma wenda ushaka no kuba wabana n'umuhanzi reka tubivimuze byagenze gute uvukana n'abana bangahe tuvuga turi abana umunani mwese ntabwo musangiye papa wanyu iyo ni ngiye ufite papa wanjye ngiye abandi bahuje papa wabo papa wabo wabahehe yarapfuye we yarapfuye ni wowe bucuri wanyu se cyangwa tuwa gatandatu mbese ni ukubera iki uda uwa gatandatu abandi si umunani abandi nyine barashatse dusigaye turi bane ndabaza ni wowe muti wanyu cyangwa ntabwo ari wowe muto ntabwo ari njye muto mbese kubera iki abandi babiri bari inyuma yawe bataraba batavukana n'abo bandi kuri se nako bavukana kuri abo bandi kuri se uwo nguwo se yapfuye papa w'abo bana muvukana wundi yapfuye byibuze abo babiri bari inyuma yawe barafutse bari barafutse mama wawe se no kubera iki yagiye ahandi ibyo ni ibya mama singes
ariko umugani ntabwo ari wowe ubihitamo, mama wawe niwe ubihitamo. Ariko urumva ko atizeraga papa wawe. Mama wawe yari umunyamakosa. Njyewe ngaho ndumva mbabaye cyane, yaba wenda uri uwa nyuma uri bucura. Nari guhita mbyumva cyane, nari guhita mvuga ati wenda mama wawe urumva yararebye aravuga ati umugabo wanjye arapfuye kandi sinshuze mu nda, akaba wenda yavuga ngo nahita nshaka n'undi mugabo cyangwa se wenda nkaba nabyara no hanze wenda nkabyara n'undi mwana. Ariko nese babibwiwe n'iki ko utari uwa wenda uri uwa papa wawe uwo nguwo wapfuye? Wowe babikubwira bakubwiye ngo iki? Bambwiye yuko nyine uwapfuye atari papa wanjye, afite papa wanjye. Byibuze se amakuru wigize baguhereza, bigize bakubwira ko hari igihe uwo nguwo wapfuye papa wabo barumuna bawe yigize ashwana na mama wawe, mama wawe akaba yagenda noneho akagaruka noneho gutwita cyangwa se yarakubyaye? Mama wawe atavuga ati arakapfa? Ndabeko ubwo niko byagenze, njye ntabwo nabimenye. Ntabwo wabimenye ariko nyine ntabwo bishimishije cyane, ariko nyine ni byiza urumva. Ariko ndumva uwo papa wakora iki? Aracuruza. Wowe ukora iki? Njye ncuruza amafi. Uri umukire. Siko uri umukire. Byibuze wenda y'ubu nacuruza n'ibira n'intuza n'agataro, ariko kuba ucuruza amafi uri umukire. Ifi uyigurisha angahe? Biterwa n'uko twaziranguye, ikiro kiba kigura ibiri magana abiri mirongo itanu. Ifi ihagaze waranguye ikiro ifi ihagaze magana makumyabiri ukagurisha magana atanu. Sinjya nzigura ku kigo cya tanu. Ushobora nko kurangura nk'ifi nk'ibiro bingahe ku munsi by'amafi? Ntabwo dukunda cyane cyane kurangura ku biro, tujye turabarisha. Uragenda ukavuga ngo iki cyuzi mu kindi? Oya, ubarisha ifi. Ukubarisha gute? Ugenda ubarisha imwe imwe, ugenda ureba ihagaze angahe. Cyangwa ugatera ikarito yose nyine irimo ifi mirongo itandatu. Ubwo ukishyura angahe? Makumyabiri na bine. Ugakuramo angahe? Biterwa nyine n'uko usanze ihagaze. Iyo wayigurishije wenda menshi. Iyo wayigurishije menshi. Ntabwo yunguka menshi cyane, ishobora nko kunguka. Iyo wayigurishije menshi uyigurisha angahe? Magana arindwi, magana inani. Ubwo ngwiki? Magana arindwi cyangwa magana inani. Biterwa n'isuku niba ihagaze nyine ari nini. Uyigurisha magana arindwi? Wayiranguye? Wayiranguye, waranguye ifi yose makumyabiri. Ifi imwe ubu ugereranyije wayiguze wayifashe nko kurangura? Ifi imwe ihagaze magana ane makumyabiri. Uyikuraho magana abiri na? Ukaba wagurisha nk'udukarito nka tungahe? Nacyo udukarito kamwe. Ku munsi? Kaba karimo amafi mirongo itandatu. Ushobora yabona. Ukodesha inzu? Yo, nkodesha inzu mbona na mukuru wanjye. Ujya uhaha? Cyane. Nagize ngo ntabwo ubu nari ndi kubarira amafaranga ushobora kuba ubindi ufite nko kuri konti. Ese ko wenda umukuru wawe se wakora iki? Nawe niyacuruza. Nawe niyacuruza. Kuba muba muri Kigali. Kamera mani ari kubona uri ngagariya ndanjye ahisa gutinya. Buriya ahisa akubonamo umugore we. Ngwino utambutse iherekwa ryawe. Yego. Tubwire, ubwo uravuga ngo reka nkore imiziki. Kubera iki baguca intege bakubwira ngo ntabwo ari ibyawe? Utabishobora? Kubera? Nyine nabibwiye
nabwiraga musaza wanjye cyane cyane akambwira ati oya ibyo bintu ufite nyirabyo wibijyamo utwara amafaranga birikene nkabwira ati amahirwe basize yarageze mukuru wawe musaza wanjye aza kuzanyemera ati nari kuzajya mugerageza ongera uririmbe kuz'abandi twumva izawe ndumva atari nyinshi ariko ubwo urahita ufata umwanya wo guhita nawe wafata waririmba neza ese wiririmbiye uturimbo tw'imana wabiki cyangwa ntabwo ukunda imana ngaho uririmba twagiye imana oya utwuze naka imana ugafite njyewe se ko ndi umukirisitu ongera kaje ibimenyetso birahari yuko wantwaye wese no kubivuga biranongera kuko mbivuga nkomeje niwe mburaho gatoya bikaducanga ku midugudu y'iwacu barabizi ko ari indangamuntu yanjye niyo waba witwaje iki ntiwamujyana aha niyo waba witwaje iki wasinjye we gusa njyewe musinzira mama sinzira ongera ongera ijwi ihangane wongera ijwi ihangane si umuntu urya amafi ongera ijwi kabisa uririmbe ku buryo umuntu ahita avuga ati mbega impano we ijwi ni melodi ni noresi kubera ubwo bazaba bavuga ko uririmba nka yago nyine yago nawe nta mwuka yigirira aririmbira hasi niko ariko wongeye ihangane none tetemera ndeta kwica ibimenyetso birahari yuko wantwaye wese no kubivuga biranongera kuko mbivuga nkomeje niwe mburaho gatoya bikaducanga mu midugudu y'iwacu barabizi ko ari indangamuntu yanjye niyo waba witwaje iki ntiwamujyana aha niyo waba witwaje iki asinjyewe gusa njyewe simurara mama shenge sinza mukozi bara mumarire njye ngo mumarira unarize mushaka mumarire njye ngo imitima yose irabizi mumarire njye nawe urabona ko tuberanye mumarire njye sasa rero ikintu nakubwiye genda wande ku turirimbo twawe utunoze neza uhamagare papa wawe umubwira ati mfite impano yo kuririmba ndabishaka urumva ndashaka kuba nabikora umubwira ati waneye inkunga ukareba ko abyemera yamara kubyemera cyangwa kubyanga ukazatumenyesha noneho iki kiganiro ndaza kugisohora turebe ukuntu abantu baraza kucyakira abantu baraza kukubwira ngo urabizi cyangwa ntabwo ubizi bakubwira ati ushobora kongeramo ibi cyangwa ushobora kongeramo ibi ngibi sibyo aha noneho turi no ku musozo ugira ikintu ubwira abantu ubundi duhite twisoreza ko wishimye se ngomba kwishima rero n'ubwa mbere ugeze imbere ya televiziyo kamera okay namwe ndabashimiye kandi nshimiye n'abari kuborekera imana ibahe umugisha ndishimye muri makeya kandi nabo ndabashimiye ese nawe undi muhanzi ukunda atari noresi isi yanjye yose yuzuye wowe gusa yesu we ayewe ngwino urebe impano yawe noneho uragiye urayitobatobye uyigize ibyondo ongera uyizamure twuke basi yikosore
wambabare njye ngira ijwi riri hasi cyane umwuka wanjye n'umukeya yego ujya urwara sima ese urwara ko ugira umwuka mukeya bakubwira ubwo se si uburwayi sinzi ntabwo nagiye ku muganga ubu se ubu washobora guhamagara ikantarange n'umunwa ugira umwuka muke aha reka nkwibariza akabazo gatoya wari wigira ukora imibonano mpuzabitsina narengiye kukubaza uvugize induru gute yego yego ngaho nsezera abantu rero twigendere ugira isoni uvuga gakeya cyangwa ukuri kureba n'abandi bantu yariga n'ubwambere n'ubwambere ubwa kabiri se byibuze uzabikosora ubwa kabiri nzabikosora nzaba nitinyutse cyane uzaba witinyuye cyane aha ngaho utera intambwe mukobwa turagushimiye rero ubutaha tuzongera dukorane witinyuye turebe noneho dususurutse abantu bya nyabyo si byo aha turabasondetse urabyemera ubutaha uzarya ibijumba byinshi barya amagina ukanywa n'amazi menshi ahagije yego yego si ngombwa ngo uyanywe ndi turike ariko unywa ahagije nkawe ufite n'amafi ukafuka agatamira ukarenzaho akagi sawa sawa urakoze cyane wakoze sawa sawa reba